ngajya ku nyanja ya Tiberia ngakihagera ngaraba igisamake ngo yishyure imisoro n'amahoro ngo mwene data uri kunyumva ahari igifu cyawe kiri Nyabugogo ahari kiri karitsiye komerisiyari ahari none narangiza kukubwira izere Yesu Kristo n'umwami n'umucunguzi w'ubuzima bwawe ntuzatuma umenya igifu cyawe giherereye muri telefone niwe bahamagara yabona ukuntu icyumba iyo yabwirije abantu bagira ububyutse kubera Imana kandi burya abantu baranibeshya cyane akavuga ati ndi umudanje n'inshinga itorero azankurikira ari benshi kandi icyo kintu ni amakosa akomeye burya niyo mpamvu abantu benshi bagiye bashinga amatorero amavuta yagiye abashirana kubera iki Imana zacu mwese abadukurikiye muri uyu mwanya ndabasuhuje cyane turi ku masaha y'umugoroba i Kigali namwe amasaha murimo muze kugira ibihe byiza njye nitwa Ikuzo Emmy Imana yarampamagaye nanjye nisanga mu muhamagaro ubona ntarahamagawe ni ko kuri muyobozi wa church yitwa Israel okay uvuga Israel neza nk'umuntu wabaye nuko nyine washumba sitorero rikitwa Israel nukayemanirwa kuri vuga representative ndi representative wa Israel mwashere uri wamusura mu itorero ry'ijadu azaze ejo bundi ntabwo arantumira ushobozwa byose na Kristo mimbaraga kuki watekereje iryo zina se ni wowe visionnaire w'iri torero Israel ni njyewe byaturutse kuki kwitwa Israel ho kwabyiswe n'Imana Imana uko yafashe Aburahamu ikamuvana muri Uri y'Abakarudayi ikamugeza i Kanani igafata Yakobo ikavunja mu izina Israel nta kishingiye ishaka kwigaragaza ikabikora gutyo natwe niko yadusanze iduhira iryo zina ubu twitwa Israel toro turyita The Holy Israel Church Mama Shalve turi ubwoko bw'Imana nk'abandi ubwo ufite itorero yego uri yitwa Yuda ryitwa iri itorero ryanjye ryitwa Mama Charlene official ariko irindi ni iryo muri adaperi ariko iryo nigenga wane ni mama Charlene ofisho abadeperi kera bakivuka babitaga umuntu umwemwe abapeni iwacu hari akadini kitwaga agapeni abapeni bagiraga kagoma k'uruhu bagahonda wabonaga abantu ba kera bafite ivugabutumwa bitoroshye aho wasangaga abantu ba kera umusanga bavuga bati noneho babafunge babakubite ivuga butumwa rya kera wasangaga bakubitwa niryo ryari nivuga butumwa iry'uyu munsi ni iki mbona bigenda barivangamo ikintu ni mubyara w'ivuga butumwa none kuko ivuga butumwa ryo hambere ndavuga ubundi ivuga butumwa rikenera ibintu bibiri ivuga butumwa rikenera ibintu bibiri rikenera icyo bita umuhamagaro cyangwa icyo nakita ishyaka nkoresha ishyaka kuko nicyo twavugaga ishyaka ry'umurimo w'Imana rimwe Kristo yavuze ngo ishyaka ry'umurimo wa data ari imya munda noneho iki kintu bita ishyaka uno munsi ishyaka ry'umurimo mu murimo w'Imana uyu munsi risigaye riguye kuri bonana umuntu kuko ishyaka ry'umurimo nicyo kintu cya mbere Imana ibenguka nukuba ufite ishyaka ry'umurimo ukagira ishyaka rero ikintu bita ishyaka ni ikingenzi rero nta muntu wabashaga gukora umurimo mbere nta shyaka rya wagira ubu nibwo ndi kubibona ariko ubundi in the beginning mu ntango nta muntu wajyaga muri uyu murimo nta shyaka ubu nta shyaka bagifite hoya barimo siduciyeho iteka ishyaka rirahari ariko ntibake ubundi umurimo w'Imana ukenera ishyaka ugakenera n'ubumenyi ese pasa kiraho umurimo w'Imana ni iki umurimo w'Imana ni imirimo umurimo w'Imana ni ikintu kigali umbajije ngo umurimo w'Imana ni iki ni ikintu kigali
kuko niyo wazaza kora samari impamvu mvuze ngo kirabe ikintu kigari nuri ya muntu basha kubona uri kwa muganga nawari mu murimo w'Imana noneho ninjya nuhita umbwira ngo impamvu nkoresheje ngo ni ikintu kigari nuko bavuze ngo abakozi b'Imana bumva bafashe bibiri ya gusa niyo mpamvu nkoresheje iyo mvugo yego ariko nusoma uwo bita kuro Yesaya 45 bahere kuri 44:28 ivuga ngo umukozi wanjye nimikishije amavuta kuro yigeze afata bibiri yangabwirize oya nusoma uwo bita Nehemiya Nehemiya yigeze aza ku musozi w'idini ngabwirize oya bakoreraga ku misozi yindi isanzwe bari ku musozi wa government ariko iyo uri ku musozi wa government muri ya misozi ukiririndwe ukaba ku musozi wa government ariko Imana yakureba ikabona uri gukora ibyo usabwa gukora uri ku murimo w'Imana mbonye nshatse na navuga yuko kandi nabyo biririyo umwuka wera nuzura nsengera umuntu na muganga ya niwo abasha kuzura kugira kubage bice mashale umwanditsi yaranditse ngo mu bibi yagiye kubiyongoza imeze ngo kukara ariko rero ndo munyamakuru nge ntabwo ndo kuvuga butumwa ni nk'iyavugaga zaguye kukara izaguye hariya hanyuma bidusobanura niwe ndemubaza ibyo muze nka mwarimu cyane ko ariko mamubariza abandi birumvikana uramugana ikintu ushatse kuvuga no ushatse kuvuga ngo ni ijambo ry'Imana ribibwa mu bantu ugasanga hari rigeze ku mutima wabaye umutima umwe ukakira ariko ndi mutima ubundi umutima udafata ijambo ry'Imana niko kara Bibiliya yavugaga ariko umutima wakira ijambo ry'Imana kandi ugakora icyo iryo jambo ryavuze ni imbibe nziza bishobora kwera kandi bikanamera akara rero niba abantu bafata ijambo ry'Imana bakarijugunya ntibaryakire ni kukara kabisa ni nko guhinga muri kaburimbo hariya muri kaburimbo tubona mbeze nka sinzi akwera niho mukara reka kubwire hari abantu b'inshuti zanjye twarasenganye Imana irababwira ngo umurimo mwari mumaze iminsi mukora n'itorero basengeragamo ngo mwarahingaga ngo mwari mumeze nk'abari guhinga muri kaburimbo ni itorero Imana yaranarisenyera risiribangana n'ubwo rikibaho wari wagiye guteranirayo aya reka tubireke bataza kubyumva sije kubyinjiramo ariko niho guhinga muri kaburimbo navuze ni yaba batatu okay abadukurikiye mwese mwibwe gukora subscribe like share ndetse na comment ni muza kuba mudukunze mukore like hanyuma niba utarakora subscribe ikore rwose niba warayikoze tugusabye umugisha ndi kumwe n'abakozi b'Imana beza umupapa n'umumama hanyuma nanjye mbakire ndi umupapa Imana yagiriye neza kwisa ndeba ariko impamvu nari ndi kukureba ntabwo uko bintunguye ndabizi ahubwo nari nshatse ibimenyetso kugira ngo bikomeze bajya bavuga ngo afite ibimenyetso birenze ari umupapa rero yowe ni umupapa wari kureba ibyo ngibyo ngiye bajya guhindura kuri kamera ngiye bajya guhindura kuri kubera ubyibuhinza ntoki zawe ntoki zirabyibuhavu ngo akagiye umugore wanjye yararushye buri munsi ajya kongeza agiye inshuro enye umuntu ubyibuha intoki nawe warabyibushye kweri buriya ni umusatsi uzabyibuha n'amatwi ubundi hari hari ibintu ubundi bitajya bibyibuha umusatsi amatwi intoki ushaka kugira ngo intoki zizabyibuhe ubuze kumubaza ariko intoki zirabyibuha ku bantu benshi urangana ahantu nibyo ariko n'umutwe ni munini okay noneho ubwo yabaye ntoya ya buri munsi bazayongereze vuba tugire umugisha rero wo kubana namwe muri iki kiganiro ariko museka pasti ni byiza kubera ko rimwe na rimwe hari abantu badukurikira birumvikana wenda rimwe na rimwe bamwe bababaye wumbi hari abavuga butumwa wenda hari icyo mbabaza cyangwa se abapasi ariko ndaza gukoresha uvuga butumwa hari ugusanga mubwiriza abantu bashonje baburaye amashyene arabizi yajyaga ajya mwivuga butumwa mu cyaro ndetse no mu mujyi akagenda yambaye bazerish hari umugore utazi n'igitenge cyawe niba gisini musazi utazi na musazi akamuhagarara imbere ya umugore yamwitegeye bati nkuri yabura ararenze ari guko uzabona mwiteraniro
Abantu nibyo niyo ziri hejuru zikagwa mu butaka bwiza zigakura umuntu akatangira kugera akajya kubwira ngo urabiharaye nuko nama hejuru ngo natwe tukitangira nuko twa tumeze wavuga wazinduka kare ngahaha ngo numurero w'amasha ako nakariro dore nuko bambira izo zitwa maho uzazima natwe zirakura zirakura Ngo ntago wigeze ndusha kugenda wa mwana wa ceceka. Ceceka. Uko batubwiraga. He buretse. Iyo nama wa. Uhaye imisi. Bakagwi. Baranabyaturaga kandi bitwa ngo nibo twasanze mu itorero. Niyo mama. Nuko uvuga ngo zirakura ukizibwira. Zirakura. Ariko defo hejuru yazo. Hari amaho. Hari ibizinika. Ngaho zizibeshye zirenga. Wese suzi zizagiye zinigwa umuntu agahaguruka afite ububyutsa ariko abo kumushyigikira akaba ari bo bamunyunyuza amaho akaniga akazi niga umuntu agahita agategereza ah turimo ibitoroshye kuvuga ubutumwa mu gihe gikomeye nk'iki turimo nimvuga igihe gikomeye muraza kucyumva uyu munsi turakora ivuga butumwa bavuga butumwa kuko nandi umukozi w'Imana Ibyari hanyuma nk'abakozi b'Imana ese kucyo ubivuga we none umushayene we urumva mu masharene ayisereba yiki nuko nta cyigisho rako eh oya nzaba cyigisho umunsi muri uyu murimo ariko muri moto dukora akomeye urakaze byo hanyuma tuza kugira ikibazo n'analyse mu ba murimo muri abakozi b'Imana tuza kugira ikibazo kivuga butumwa muri iminsi risa naho ijambo ry'Imana ry'ukuri ryabaye ngumi ndibuze kwibaza ngo iyo urebye ivuga butumwa murimo musanga muri iminsi Yesu yamuzanye cyangwa mwagize n'ibindi mwongeraho pastor mwabanye bidahagije kashara uratomenyere kabisa reka tugusubize mu ubu buryo ntabwo uri butubwire ngo twagize ibindi tubasha kongeraho cyangwa ngo tugabanye ubwo biba bitangiye icyo ikigendanye na personality n'umuntu ku giti cye umuntu bwe ku giti cye ashobora kongera cyangwa ntiyongere gusa itegeko rya boss cyangwa rya Yesu mukuru riravuga ngo niwongera cyangwa ukagabanya hari ibyago bikurindiriye kuko n'uyo waba uri umuhanuzi rivuga butumwa nawe ritamiye no guhanura umuntu mu kirundi niko babyita guhanura nuko nigeze njyayo ndi guhanura murundi akajya avuga ngo vugishwa noneho mu kinyarwanda iyo tuvuze ngo vugishwa noneho rero twe tuvuze ngo vugishwa mu kinyarwanda murundi icyaricyo mu kirundi rero ho ni nko kukubwira ngo hanura rero nari mbishatse kuvuga yuko uwongereye cyangwa akagabanye byanze bikunze umuhanuzi w'ibinyoma wanarama igihe gito ni bibiliya yabivuze muri Ezekiyeli umuhanuzi w'ibinyoma niho murasubiza ibyanditswe rero asabwa kurama igihe gito so hari igice kigomba kongera ku ariko biri mu buryo bubiri hari abantu bakijijwe mu gihe kibi
bituma bakizwa nabi reka nguhe ntange nk'urugero nk'iyo mbwirije ngo nuko Yesu abwira Petero ngo ajya ku nyanja ya Tiberi agakihagera ngaraba igisamake ngo yishyure imisoro n'amahoro ngo mwene data uri kunyumva ahari igifu cyawe kiri Nyabugogo ahari kiri karitsiye komerisiyari ahari noneho narangiza kukubwira izere Yesu Kristo n'umwami n'umucunguzi w'ubuzima bwawe ntuzatuma umenya igifu cyawe giherereye ngako iyi fokasi itumye umuntu akizwa tuvugisha ukuri uje kuroba igifu sifi nta kibura shaka njye niba mwe muri post ngo ni ku giti cy'umuntu yagiye kuvuga niyo rero mwanga ariyo ngiye niyo mpamvu ngeze mu murongo wanjye urumva ufashe uyu muntu wakicijwe gutya wari wahombye muri karitsiye komisiyari uzi icyaje gushaka kuri Yesu kureba igifu cye kiri rya jambo rivuga ngo shaka ubwami bw'Imana no gukiranuka ibindi byongerera wazaza gushaka ifire waza gushaka inyongera nawe fotora uwo muntu Kristo nawe hari igihe bimugoye ihantu bimugoreye ni hehe ibaze kugira ngo umuntu agusange muri boutique aza kubwira ngo nyongeze utamuzi ataguze nicyo kintu mama Shailene hari kigisha yari ari gutanga kuri mama Shailene official cyavugaga uburyo umuntu ahuruduka akisanga mu bintu ngatari yandikisha mukaba wajya muri company ngo narinze guhembesha batazi igihe watangiriye akazi rero n'ibindi ni nk'ibyo uzi kubona umuntu aguhingutse muri nko muri boutique akazi ngo nyongeza utamubonye aguza ataguza uhita uvuga ko yakoze ikintu nagendesheje imodoka itwara abarwayi b'indebada wanayihamagara ukavuga ko umuntu abaye mu mutwe none nicyo kibazo gihita kivuga none uyu muntu ahise asezeranwa inyongera atarago kuko ubutumwa yahawe in the beginning bwamutoje inyongera so rero ni iki kibazo niyo mpamvu mvuze ngo ushobora gukizwa ugakizwa nabi mu gihe kibi biturutse ku byo wahawe okay mama Shadeka uyu munsi urebye ivuga butumwa mu buryo rimo rako ku rwego wenda bi social media kuko uyu munsi noneho ndabona social media YouTube yarugo wicara ugasanga niyo irimo irakora cyane kuruta n'insengero rimwe na rimwe usanga hari ihangana ry'abakozi b'Imana kuko twe ntawe twibasira nta nibwo bitureba ariko turavuga ivuga butumwa usanga rimwe na rimwe hataraho mugira mugatandukira umurongo mugendere ku by'ijambo ry'Imana rivuga iyo habayemo guhangana hagati y'abakozi b'Imana n'abandi kandi bitwa ko bose barimo ivuga butumwa okay ubundi na Yesu ajya guhamagara mu ntumwa ze harimo Yuda ubwo bishatse kuvuga ngo nimba Yesu yarahamagaye 12 hakazamo na Yuda wamugambaniye amuhakabizu amusoma kandi yari yarayasenga mutagira ngo ni umuntu yatoye ataraye mu musozi uri kubyumva neza ngo wenda yaramaze yari ntabirenze no muri twe harimo Yuda naho rero kuvuga ngo gutandukira njyewe Imana impamagara njya mbwira abantu ngo ntabwo twaje dufunze mu ikarita imwe ntabwo twaje turi amaduzeni afunze mu ikarita imwe abakozi b'Imana buri wese afite aho yahuriye n'Imana noneho rero kuvuga ngo wenda abatukisha izina ry'Imana cyangwa n'ibiki wasanga atari nayo baje gukorera kandi wasanga uwo bakorera barimo baramukorera ibyo ngibyo ntabwo tugomba kubireberaho kuko bavuga mwami mwami bibiliya yavuze ko atari bo bazajya mu ijuru kandi n'abakorera shitani n'abinyuriramo bakayikorera ntibafite amahembe ntibafite umurizo nta n'ubwoya bafite ntibafite ikarita nta n'ubwo bafite ijiri nabo ni bibiliya bakoresha ni Yesu bakoresha ni Imana bakoresha ubwo rero ariko twamubwiriza turarengana murarengana se muri inka Imana si bare murekada ntago murengana ujye utinya ikintu cyatumye Imana itakugira inka ikabitara kugize inkoko cyangwa kugira impene uzi impamvu yakuremye ntikugira igisimba ikaguhumekera mu mwuka w'ubugingo ngo maze iki ngo ni umwuka ugomba kukumenyesha icyiza n'ikibi hanyuma se uzavuga ngo abakozi b'Imana barimo kubatubura cyangwa bamwe bameze gutya tuzafata ibihe tureke ibihe iyo ugiye kurangura se iyo bagiye kurangura ko bamenye ibyo barangura
ariko we ko bamenye ukuntu bacako mupaka ko bamenye ahantu barangurira ibya make ko bamenye ukuntu umuntu yunguka gatera imbere ko babanje gucuruza umunyu bakaba barageze muri Mateusi ko bamenye gushaka ifeza n'izahabu nibamenye no gushaka Imana bazayibona Pasi ijambo ry'Imana ngo riravuga mwe mwasomye byinshi mwe muzazwa byinshi ubundi menye urubanza ruzahera ku bakozi b'Imana bafite byinshi kwe tuzagerwaho nyuma cy'ingenzi nuko twese tuzarujya mu mwagera mu hagati urumva baza mu hagati ngo ubwoko bwanyu bufuze gutamenya yego ikemera ko bishatse kuvuga bishatse kuvuga ko yabahaye amahirwe yo kumenya ariko ntibamenye bo bakabyanga erega Imana iguha imbaraga icyo zikoresha ni wowe ukigenda gutegeka kwa kabiri umunani cumi n'umunani ibuka Uwiteka kuko ari we uguha imbaraga ubuze imbaraga ko wazibyukanye ntiwazikoresheje ibyo ushaka ari nayo mpamvu uri kudufashira ivugabutumwa ubuze iyo ushaka ntiwari kuzijyana mu kabari cyangwa kuzikoresha ibindi none se ubu nteye ingumi ibyaka muri wowe harimo subona ko uvuga amagambo meza n'amabakurimo ushatse wayasohora usohora ayo washatse noneho rero iguha imbaraga ntiya vitamini nzi icyo uza kuzikoresha choice ni iya rero uzi gukora neza ntabikore bimubera icyaha ni ukuvuga ngo kuba wahawe za mbaraga ngo uzibyaze umusaruro ntibibi bikubera icyaha ariko pase uzi ubwenge bwinshi kera ufata umwanzuro wo kujya gucuruza amagi wari witewe n'iki na situasiyo wabonaga nta wundi mwanzuro mu uyu mujyi wabonaga nta yindi washobora kuko se umuntu yavunitse ari umwigisha gucombagira ku mugani se wavunika umuntu abikagusaba ngo mwigishe mu munyigishe ukuntu ncombagira navunitse iyo ubuzima abantu aba ubuzima burakorianta situation navuze ngo imibereho ubahagaze abantu benshi ashobora kuba ngo buri abuzima sinabubamo nuko ufite ubwurimo uri gukompeyaringa nabwo ari wowe uburimo nabwo wabubamo umuntu abona ubwo atabamo bitewe n'ubwarimo ubona ubwo utashobora bitewe n'ubwurimo ariko iminsi ibasha kugucunga twiwacu twarakize duca ibintu turanakina duca ibintu dutwara ibikombe bibiri icy'ubukire n'icy'ubukene kandi byombi twari aba mbere mu mudugudu ibimbuza biratwa byombi twabitwaye ari bibiri icy'ubukire mu uwo mudugudu twari aba mbere n'icy'ubukene tuba aba mbere rero nibyo yakoresheje imvugo ngo ariko ubwo wacu wavunika umuntu akakwigisha uko ucumbagira utangira bikugora sha iminsi ikabikwemeza kandi mbibutse yuko Imana irema abantu babyumve duhagaze mu gitabo mbivuge nsomye igitabo mara amagambo y'Imana kugira ngo ibyo ngiye kuvuga wowe nari wa ngombwa tuzongera tubigire ikiganiro kwacyo ariko abantu babyumve handitse ngo ariko noneho Uwiteka wakuremye wowe Yakobo wakuremye wowe Yakobo kandi akakubumba wowe Isiraheli ufate n'izindi Bibiliya niyo zitaba ari urunyarwanda Imana irema Yakobo ikabumba Isiraheli ariko pasi hari igihe rimwe na rimwe natwe twabigishwa mu tugora urumva twe turi hano sibyo none watubwira abisiraheli ba Yakobo ni ukuvuga Isiraheli ntabwo ari hano na Yakobo ntari hano reka tusobanure iki ngiki ntacyo Isiraheli ni ko yaremwe ariko aya mazina ni ay'umuntu umwe abisiraheli ni we Yakobo ariko mu ntango yitwaga Yakobo imaze kumukora bya bindi hahandi nimuba muri gusoma yaje guhura na marayika nyuma yo kwambutsa ibindi byose akirana nawe arangije aramubwira ngo ndekuruta sinkure kuruta mpaye umugisha agera hakuru urumutsi uko yagendaga birahinduka binyonga yita uko yagendaga birahinduka
ntabwo aravuga uti si ubwa mbere ncumbagi afata ka gacumba kamurambika aramwira ngo ndagufata izuba ryake bakubone aramwira n'izo urashaka iki kumbindurize yaramubwiye ngo ndashaka umugisha ahita amubwira ngo kuva uyu munsi rero ntabwo ukitwa Yakobo ukundi uzitwa Isiraheli ngo kuko wakiranye ukaneshe Imana irema Yakobo ariko ikamubumbamo Isiraheli ibasha kukurema ufite ibintu biri raw material irema raw material ikihinduramo final product ikurema umuntu ushobora kumureba akakubwira reka nkoreshe iwacu mu rusengero umukecuru umwe yari ari gushima Imana mu gihe yashimaga aravuga ngo nguza ahantu Imana yanyujije yari afite abantu yita ibyitsi noneho ashima Imana aravuga ngo naciye mu buzima ab'imfura nteganya ntibangaburira ngo uzi ko Imana yakoresheje impyisi yari umukecuru noneho naje kumenya nyuma ya tuje kuganira izo mpyisi ibyo naje kumuganiriza kuko byari burangirira arambwira ngo ariko ngo ubu abantu bose nabagize umwe nukuvuga ngo siko yahoze ahubwo niko yabumbwe nusura umuntu ukabona ngo yashyashyanye ngo utava aho utariye akaba yaguha n'ibyagaze niyo uzagenda umuvuga azi ntago ariko yahoze niko yabumbwe ntago ariko yaremwe niko yabumbwe hari ahantu kunyuze ukavuga ngo yaba nari nabibonye bituma umugezi wawe uvuga ngo ndeka muhumwumbati wenda ngo ari uwo guhekenya n'umunanira ntacyo ariko ntawe umuhaye Imana itabumbwe rero hari ukuremwa baremwe batabumbwe hari n'uko ubumbwa cyategura icyigisho hari ukuremwa hari n'uko ubumbwa reka tugaruke hano turi mu ivugabutumwa ariko abantu bataza kugira ngo twatandukiriye imwe na rimwe iyo tubaza ibintu si uko tuba tutabizi nk'uko mama Shane yabivuze ariko hari n'ibyo tuba tutazi hari n'ibyo tuba dukeneye kumenya ibindi bisobanuro byimbitseho pasiteri wafashe umwanya ujya kwiga ibijyanye n'ivugabutumwa hari ubumenyi wafashe birumvikana ko washaka kongera skills cyangwa se knowledge ku bintu wari uzi uyu munsi wenda mama Shane akambwira ati ngewe nigishijwe n'umwuka w'Imana kandi arantoza anyigisha neza ndashaka ukompayinga ibintu bihuze unyaye ukuntu wigishwa n'umwuka undi agafata umwanya akajya mu ishuri kugira ngo yige ibijyanye n'ivugabutumwa kandi mwese mukabiduha neza tukumva buri perfect ndabigusubiza muri ubu buryo abe ndakoresha ibyanditswe ariko ushire muri uze gukoresha ukuri utaza kugira ngo wenda mama Shane umuvugiye nawe wivugire oya ndakoresha ibyanditswe kuko si igitangaza abantu babajije Petero na Yohana mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa kane babateze imitego ishoboka iri logiko basanga iyo logike hari abantu bayihawe n'ijuru ngo noneho baravuga ngo ni gute aba bantu tubavuganye nabo tugakoresha terime ziri logiko kuki ngo ariko bagiye deep ngo basanga barabanye na Yesu bishatse kuvuga ngo ubwabyo kubana na Yesu biri mu bundi bwenge iyo ari we wakiriye sinzi icyo mvugaho ni buryo niyo mpamvu umuntu wese Imana ihamagaye ikakubumba nabyo ni ishuri iyo imaze kukwibumbira ngo ikakunyuza ngo mwifeza ngo uvemo ngo nk'izahabu ikakunyuza mu ruganda 48 muri Yesaya 10 ngo ikakwicurira uvanamo icyo kuvuga ntuzavanamo France wenda biturutse ko ibyo wiga gatari cyo ntuzavanamo icyongereza uzajya kukiga nyuma ntuzavanamo ariko yaguha icyo uvuga mu kukubumba ikubumbisha ibyo uzahabana kandi yari ibyawe atari ibitirane kuko kuri ubu baranabitira
yari byawe atari bitirana ubikurikira yumva hari ibyo wakura wavanaga mu byamufasha nuri gukurikira biriya na wakumva hari ibyo wavanye iyo byamufasha so ni ikingenzi yuko tumenya yuko Kristo bwarigisha nibyo twiga bikigisha kandi byose bigafatikanyiriza hamwe kutuzanya ibyiza wagiye kwigatora nibisanzwe byose ndabyiga amashe yo gutaje ariyo wa yabona ntarize ubwo rero ndavuga pastor yagiye yo ubwo rero wandaga gahurugero uretse imisi mike inambara ugomba kubigira byose urakoze urumva impamvu kuki azajyayo n'ugutunganya cya kintu cye umunyamuhamagaro yiga teoloji ariko kwiga teoloji ntibizana umuhamagaro n'ibintu bibiri dukangura abantu tubibutsa ngo kwiga teoloji ntibizana umuhamagaro ariko umunyamuhamagaro akwiye kwiga teoloji akwiye ntabwo yagumana ibyo yanabigumana ariko ubundi yapfuye ndi gutya hari icyo naba bya bintu hazamukamo hazamukamo uburyo bwiza bwo kubigeza kuba ugomba kubigeza ku muronko neza kubera yuko ya teoloji ikizakuzanamo hari ibintu umwuka wera yarangije kuguha hari n'ibintu by'amateka asanzwe bizagufasha kugira ngo utange bya bintu mu mwimerere wabyo mama Chanel ngo nimenye ukuri kuzababatura no kuhekura ukaba turaza kujya ku musozo ukuri n'ukuri nyine guturuka ku mwami Imana none si umunsi mu rusengero iwanya usengera ko bucya mu gitondo munaganura bigakunda pazera akavuga ati uretse urakura ejo aganundi bigakunda bikarangira hari abamwemera n'abatamwemera bakamukurikira urumva kubera ko yabihanuye bigakunda akagenda akajya gushinga itorero akava mu itorero akagenda akajya gushinga irye reka nkubwire ibintu bikunda kuvana abantu mu itorero umuntu ashobora kuva mu itorero sinciye imanza kubwo umuhamagara Imana imushaka amahanga turi mwivuga gutuma yego umuntu ashobora kuva mu itorero kubwo kujya gushaka icyubahiro kiruta icyo afite umuntu ashobora kuva mu itorero kubwo indaya yamunaniye ashaka kubona amafaranga byihuse ni ibintu bitatu rero ntabwo abantu bose bavuye mu itorero bavuyemo kubera impamvu imwe hari abantu Imana yabonye ko imihamagaro yabo itazagoma gukoraho ibona yuko bagomba kujya gushinga amatorero abo ni nambarwa nimbarwa pe bagiye kubwo umuhamagaro hari abandi rero yicara hati nge nibama icyubahiro nge ndi umuntu ndahanura iteraniro nkari nyeganyeze akasohorwa n'ubwibone no gushaka icyubahiro kiruta icyo afite none bagusuzuguye bande baguhagarariye mu rusengero ninde muntu wagusuzugura akagusuzugura agasuzugura karuta ko basuzuguye Yesu ushaka kubaho nkandise hako umuntu ushaka icyubahiro kiruta icya Yesu wazuraga bapfuye ubwo ubundi uwo nubahe ahubwo umuntu uzasohoka ngo kuko yasuzuguwe bamwiteke ahubwo se udasuzuguwe wabura umukozi w'Imana oya utaranabaye umwana ntabwo uzaba umubyeyi si icyo utarabaye umwana mwiza ntuzaba n'umubyeyi mwiza ntibishoboka nuko umva Imana iguha umugisha ndumva navuge nikora hano uko turi muri corona utarabaye umwana mwiza ntabwo uzaba umubyeyi noneho ikindi hari igihe umuntu agira impano nagiye mbibona amaso yanjye arabibonye akagira impano mu itorero ni umunyempano ariko nubwo ari umunyempano ntabwo agomba gusumba pasiteri ngo amuyobore akumva ko kuba afite impano rero agomba no kuyobora abashumba akabamara n'abapasiteri ibintu byose akabyigarurira kandi kugira impano ugira aho ugarukira agashaka kuba umuhanuzi agashaka no kuba umudiyakoni agashaka kuba na potre agashaka no kuba pasiteri agashaka no kuba umushumba ntabwo bishoboka noneho yabona hari n'ushaka no wibagiweho n'ushaka no kubara amaturi nuko ngo nahano yihinjira menshi yakigira uwa danje rero bagashaka kumubwira ati gendera ku murongo ati wapi yabona amatelefone yuzuye muri telefone niwe bahamagara yabona ukuntu icyumba iyo yabwirije abantu bagira ububyutse kubera Imana kandi burya abantu baranibeshya cyane akavuga ati ndi umudanje n'inshinga itorero
azankurikira ari benshi kandi icyo kintu ni amakosa akomeye burya niyo mpamvu abantu benshi bagiye bashinga amatorero amavuta yagiye abashirana kubera iki Imana yaduhaye amavuta yo kugira ngo bitugirire umumaro tugirire umumaro n'abandi ntabwo yaduhaye amavuta yo kubyaza umusaruro mu nyungu zacu Pasteur w'umuhanuzi karukana Pasteur uyu munsi urebye ni ngombwa ko tubone ibitangaza kugira ngo tubone igitangaza kugira ngo dukunde twizere Kristo tushaje twakwiza nta gitangaza tubone kubera icyo aba bitangaza liberaho bandi so ndabivuga mu buryo buri biblique ubundi abatizejwe ni jambo bagomba kwizezwa n'imirimo umuntu wese utabashije kwizezwa kubwa ijambo akwiye kubona imirimo none ubwo kuvuga ngo igitangaza na gikonseya cyane ku muntu utizejwe n'ijambo none uyu munsi kugira ngo umuntu yizere ntago hakenewe igitangaza kandi nibitangaza ntago bituma umuntu yizera abantu benshi ni urugero urebe ibitangaza Imana yakoreye Abisiraheli ntibyabahindu uzi uko bageze imbere ahubwo batangiye kubwira Mose baramwataka uzi ko ibitangaza yaba byatumaga byari butume bizera kugira ngo bari abari butume ubutaka busatuka kugira ngo bubamire kugira ngo urusaku rwo kuzengereza Mose n'Imana babonye bamubwira ngo watuvane iki muri Egiputa bazi byabayeyo bari bumwatake ngo bamuzengereze uko nukwizera kuba kukiri gutoya gutegereza kumbona Imana kuko yakoze ariko Kristo yari garutseho mu gitabo cya Yohana 20:22 aho yavuze ari kubwira Tomo ngo ubureizeye mbese kuko mbonye wibuka ijambo yari yavuze ngo nyine ntamubona n'amaso yanjye ngo mwirebere kandi nabwo nimubona ntagomba kumvinga birasaba kanyereka ibiganza nkajomba mu rutoki kandi nabwo nimbibona ngo hari ahandi nkibuka mu rubavu naho nkurebe nkurebe ngahita mutungura mugwa gituma akimugwa gituma aramubwira ngo ngarababwira ngo amahoro y'Imana abane na ngahita hamagara Thomas Thomas akimubona yumvisha amagambo amubwiye ngo abona kwizeye aramubwira ngo ariko ahirwa uwizeye atarabona ntiyaguhari hakwiye igitangaza kugira wizere ok turi mu ivuga butumwa Pasteur ijambo turaza kugana ku musozo mu kanya gato cyane turi kugana ku musozo ariko nzakunda cyane cyane ko tujya twicarana urumva niba twavuze kwivuga butumwa dushaka ubutaha tuzareba n'ikindi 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 byangu bize kudufasha abadukurikiye mwese aho muri comment muze kubaza abakozi b'Imana ibibazo nane ndi kubabariza nange nibariza pase iyo ijambo ry'Imana rivuga ngo mubahe amata y'umwuka adafunguye inda dibuze hari ahindi kindi kimwe ariko ndibuze guhera kuri cyo ngo mubahe amata y'umwuka adafunguye nibande amata nayahe bakuri guhaga wenda reka mbanze subira inyuma ku kintu twatuvuyeho kugira kidateza confusion igitangaza si gituma umuntu yizera ariko ku mukristo igitangaza kirakenewe ariko si cyo kugira ngo wizere ahubwo wizeye akwiye kugikorera ariko si cyo kugira wizere ibyo babyo avuze ni mu gitabo cy'Abaheburayo 5:11 ngo dufite byinshi byo kumumenyaho ngariko turahinduka tugasubira muri bya bindi bya mbere byibanze tugezaho ngo dutungwa n'amata ni bya jambo adafunguye ni ukuvuga ngo ni umuntu ukwiye kurirwa wigishijwe ariko nubwo yigishijwe ngo yasubiye mu bya mbere ngahakwiye kongera kwigishwa gutandukanya ikibi n'ikiza ariko twari dufite byinshi byo kumumenya ntabwo twari dukwiye guhama tukwigisha gutandukanya ikibi n'ikiza nyuma yaho bimenye ahubwo wagahindutse kugira ngo ukomeze wigishwe ibindi so rero iyo ukibaye ngo nk'umwana impamvu mbashije kugira gutyo ni uko mbonye igihe cyatsa nk'icyadusize bo nibatangira gusoma barabyumva biri clear iyo ubaye umwana bigusaba ngo bafatire gutyo akuzikurira umwana ntakure
ukabona kabayo umutazi gutandukanye cyatsi n'ururu ntakuri ngariko tukarenga tugasibira ati haba hari byinshi byo dukwiye kumenya kuma mama chanere ijambo ry'Imana rivuze ngo gusubira inyuma ngo ni nkindi subiye kugurutse urarize kubera iki ubundi yo tumaze kwihana ukanatura bamimeze nk'umuntu uri kuruka ibintu bibi ibirutse bisobanuye uyo mwanda ukabiruka ukaruka ubusambanyi ukaruka ubugomo ukaruka ubutindi kwihana ubundi niyo umuntu ari kurota arimo araruka n'ukwihana hanyuma rero bya bintu wihanye iyo usubiye inyuma ukabisubiramo uba wagiye kongera kurya bya birutse warutse ze kuruka ibirutse naho byaba ari ibyawe biba ari bibi ngaho rero bishyire mu gakombe cyangwa ku isano wongera ubirye ni ku ijambo ry'Imana rigeranye n'umuntu ni ko biba bimeze ni umuntu wihanye akava mu byaha ariko nyuma kongera kubisubiramo ni Pawulo yanakoresheje imvugo abwira abagarati ngo umwe abagaratiya b'abapfapfamwe ninde wabaruze mwarogewe yaragi kwibaza ibi uburozi bariye butaruka ubwoko kiko pasi suzi bazo bimbe yo kudutaha umwana aravutse nk'uwa mama Shalene cyangwa wawe avukiye mu rusengero atojejwe na mama we cyangwa na papa we kujya mu rusengero abaye muri Sunday school nk'uko wayibaye muto arakuze ubundi uwo mwana azatura ryari asobanukiwe n'iki n'ibyo kwatura ibyari byo bene benshi bakijijwe gutyo nta natura ubundi azatura iki icyo ni cyane icya nyuma kugira ngo dusoze usubize rimwe kuko biraza kunezeza iyo bibivuze ngo umugore azakizwa mu ibyaha okay ndabanza gusubiza icyo kintu kigenda ngewe bivuze ninge nge sinzi papa atari pasteur uri ku ibero zi papa ari pasteur ngewe nciye ubwenge nasanze ariwe bamwimika sibwo nari impaye naciye ubwenge nsanga yarimitswe kuko yatangiye ivugabutumwa muri 78 nge rero nagiye guca ubwenge yaramaze guhabwa inshingano z'ubupasteur uwo mwana rero n'ubundi akurira aho ngaho ariko agira igimunsi Kristo amwakira nkawe kwatura ntago abantu bakwiye gusubira hanze ngo bagiye gushaka y'ibyaha kuko nta muntu w'umweru ubaho imwuka wera aragusura nubwo wakuriye muri Sunday school ukakira Kristo nk'umwami n'umucunguzi w'ubuzima bwawe iyo bitabaye ibyo yaba ari imana ya koperative kandi nta mana y'ishyirahamwe kabasubira bakora ibyaha bazagarukira umwuka zabo ntabwo ari gusubira niyo mpamvu mvuze ngo ntusubireho ngo ujye gutara ubuhamya ngo uvuge ngo naricaga ngo uvuge ngo naribaga ngo uvuge ngo nagiraga gute no nagize umunsi wanjye wo kwakira Kristo umwuka wera aranjanjago uzi yuko mu 2000 2003 nibwo nujuje ariko urwiki nuzuzwa umwuka wenge tuzabigaruka twatangiye tusaba turi 17 huzuzwa 8 sigara mu batujujwe huzuzwa 7 huzuzwa kwari 17 huzuzwa abandi 4 sigara mu basigaye twagezeho dusigara turi 2 korari yacu isubiramo huzuzwa ngewe uwo wundi umwe arasigara ahita wabivamo n'umukarasi kibungo ariko niki nari nshatse kukubwira erega hari n'ibintu bisigaye biriho ubundi twebwe tunagikizwa umuntu yashakaga kuzuzwa umwuka wera icyo kibatsi cyo kuvuga ngo ndashaka kuzuzwa kuko kuzuzwa no guhabwa umwuka wera bafite umwuka wera badukurikiye babyumva ariko benshi ntibaruzuzwa okay nabyo tuzabigaruka ibyo cyabya yari kindi kiganiro nabyo tuzabigaruka no by'umudamu uburyo umudamu agomba gukizwa bikomoka mu gitabo cy'itangiriro nubwo hari ikintu nyuma yaho n'itangiriro tubonye inzoka ibashije gusuka Eva kuko Aburahamu kuko Adamu yari yamusize wenyine inzoka iramushuka bagiye bagira ibintu bibiri bagiye bagira nkoresheje
ngaruke gato mbese barangije bahawe ibihano bingana nuko basuzuguye imana kuko no kuva na kera nta muntu wigeze usuzugura imana cyangwa uca amazi imana ngarenge ku mategeko ntabwo ingaruka so rero hari ingaruka n'ibyari umugore ukubukizwa kuri kuvugwa nuko nicyo yashakaga sinzi wenda niba ntago bavuga ngo gukizwa si ukwakira Kristo aha kuvugwa nagaruka kwakira Kristo n'umwami n'umucunguzi w'ubuzima bwawe ahubwo ku mugabo nubwo abagore basigaye badufasha igikapu cyacu igikapu igikapu cyacu cyaruku gushaka ibyo gutunga urugo no akajya babara akajya zengerezwa nuko yabyaye ariko abo uyu munsi bo baranadufasha kwikorera bya bikapu byacu bakaza tugafatikanya iri kizwa ryari riri kuvuga nuko ngo ukennye umwana uzakizwa n'umubabaro wawe bapasura ubundi bapasura wabyara neza ariko uzabona icyo ubabaye nawe icyunzwe cyacu nagaruka kuvuga ngo irikizwa so abagore babyaye mutagira ngo mwarangije kwakira Yesu Kristo n'umwami n'umucunguzi ati bibiliya yaravuze ngo ubyaye ngo uri gukizwa nageze ahantu nsanga umuntu mwari kubisobanura abantu ngo umugore yigize nabi ngo yigize inshinzi iyo niyo yabavuga undi maramubwira ngo ahe ngo mwihorere ngo nagera ku iseta azakizwa ubundi ngo umugore akizwa rimwe ari uko ageze ku gise ngo nibwo akizwa ariko numva mbaye confused so numva nyine sinsobanukiwe numva umuntu afitemo ubujiji ndavuga ni ubutanzi amushaka yaba ari ugutega iminsi ariko aradukurikiye none yaba ari icyo nyine tubige dipu gukizwaho ni ukwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umucunguzi w'ubuzima bwawe nicyo bita gukizwa okay tuzakigarukaho nshuti zacu aba badukurikiye turi kumwe n'umumama n'umupapa ariko mama Charlene we byose arabifite ariko agenda nijoro agenda nimugoroba agenda mu gitondo yabaye mu ivugabutumwa cyane kera twe tuzi ko baba mu ivugabutumwa tuganiye ku musozi n'ikibazo cyanyu mwese muri muze kugarukaho kera wasangaga tuzi ko ari abagabo iyo ibyo bakoraga ibiterane mu misozi na ye hose duhereye hano nyine ku butumwa bwatangiye wenda nubwo bamwe twe tutaravuka ariko twumvaga ko ahayo biterane bikomeye abantu bagiye ku musozi runaka bateraniye huye ku musozi urumva ukumva ko n'abantu bavuye igikongo bamanutse bakaze huye urumva muri cya giterane benshi bagakizwa ariko tuzi ko irivuga butumwa ryakoraga abagabo kuruta abagore nyine abagore hangane bari bazwi cyane paste uyu munsi habayemo iyi mpinduka nikiye kiza cyabayemo nikiye kibi cyabayemo aho ubona ko nabagore bagiye muri ryavuga butumwa bisa naho imirongo yose yafungutse ubundi yafunguwe nande ko nubundi icyo gihe nta tutabonaga wari warayifunze ndagusubiza mvunaguye ku mpamvu nubwo byakabaye birebire ibibazo byawe ariko ndavunagura uzagira ikibazo azandika kugira tuzamusubize neza so ntago ari uko icyo gihe uri kuvugamo abagore batari bemewe n'ibyari icyo gihe uri kuvuga mu itangira ry'umurimo iyo umuntu mu cyo bita ivugabutumwa ry'ubuntu no munsi nka eglise nimwe kugeza ku yo ncumbi zidafite ingaruka z'ubukoroni kugeza ku yo ncumbi abantu banyumve neza niyo mpamvu nkoresheje iyo mvugo nta nimwe utarasangamo ibisigisigi by'ubukoroni nshatse kuvuga iki iyo umuntu yatwicazaga gutu kumungana umwe babiri batatu yakwigisha kugukira ivuga butumwa cyangwa umurimo w'Imana ukakira Yesu Kristo umwana n'umucunguzi w'ubuzima bwawe ntibagusabaga kubiceceka wahita guhaguruka uwo mwanya bakakubwira ngo tukubone mu Rwanda tukubone mu Burundi tukubone muri Kongo tukagenda ntagaba abantu bateruraga ubutumwa babujyanye babaga bafite byinshi bazi muri Bibiliya bigishwaga Kristo kumwakira no kumwizera uwo mwanya
ibyo byatumaga baguhaye bibiliya bakanakubwira mu gihe ukiyoboye icyo gihe abakristo barindwaga iki gitabo kubera ko iyo wamaraga urusoma uyikangageje ibyo wasomye ugatanga ibingana n'ubumenyi ufite ariko icyo bo bahanganaga nacyo ni ukugira abantu bakire Yesu Kristo nk'umwami n'umucunguzi w'ubuzima bwabo nuko ngo rero nagera iyo wabwa yiswe ko yageze ku ijambo rivuga ngo abagore ngo nibacecekere mu ikoraniro uwamubwiye ngo jyana ubutumwa bwiza abamufashije batamusobanuriye impamvu yo guceceka mu rusengero akahagwa akahahinguka akahasoma mwa bagore mwe nimuceceke ntihazi impamvu babibwiwe ariko byabwiwe ndi Pawulo yabibwiye Abakorinto kuko Bibiliya iyi bari bajyanye yari irimo umuco irimo imyizerere irimo n'agakiza icyo gihe rero abo bagore babwirwaga guceceka wowe wabisomye ntuzi impamvu byavuzwe kuko hari ibintu umuntu yitaho kugira ngo atange ijambo ry'Imana atayibeshye ninde uvuga ugomba kubanza kumenya ninde uvuga ninde ubwirwa ukibaza ibibazo byose biri kuri ninde cya kabiri ukavuga ngo ryari icya gatatu hehe kubera iki gute ibyo byose yumaze kumenya ngo kubera iki ryari ibyo byose biguha igipimo cyo kumenya ngo ibi bintu byavugwaga kuyihe mpamvu so rero ibyo yutabyibajije iteka kubeshyera Bibiliya bizakorohera impamvu bizakorohera nta yindi uzahita usoma rya cyanditswe kivuga ngo abagore nibacecekere mu ikoraniro ufite ikibazo kibaza umugabo we bageze mu rugo ariko kuki Pawulo ari kuvuga iri jambo ari kuribwira Abakorinto 80% y'itoro ry'Abakorinto bari abarize kandi abigaga cyane bari opposite natwe abigaga cyane bicyo gihe bari abagore biturutse ku bigendanye muzi by'ibigendanye n'ikigirwamana cya Rutemi n'ibiki n'iki na Diane nta mugore w'umugiriki utari ufite icyo yemera noneho iyo wamuhagarara imbere uri umugabo ugashaka kubabeshya banagiraga umuco uyu muco wabo w'abagiriki utandukanye n'umuco w'abayuda umugore n'umugabo baricarana iyo rero washakaga kubabeshya muri public baravugaga ngumva sheri ntatubihe bagatereza conflict aho bakavuga ngo tumureka beshye abantu ibi bintu babijyana Pawulo rero abo ni ryo torero ritazakunda niyo mpamvu yababwiye ngo ariko mwa bagore abagore nibacecekere mu ikoraniro izo discussion nimujya kugira ibyo muvugana n'abagabo banyu mubikorere iwanyu noneho urumva context ya Pawulo wowe wagifashe gutya bagakiguha ngo genda ntuzi cya n'ukimara ukigisoma muzafata abagore mubashye ahubwo nuba Imana igeze kuri isobanurira abantu ubundi umugore yabaga n'ubu dufite bene wacu bake cyapuri ku muco kuko mu muco bavugaga ngo nibabinyumiriye ukurikije uko icyo gihe abagore bashyirwaga hariya uyu munsi noneho mukaba mujya ku ruhimbi ivuga ubutumwa rikava muri mwe barikayeguza muri abahora bashimye none uyu munsi mwe uhagarariye abandi bose bagenzi ba harimo abapasiteri ndetse ko we ntunabyemeranya we nawe ntugushobora kuvuga nge sina mugoro mu pasteur ariko none uyu munsi urebe rwego muri ho rwivuga batumwa tugana ku musozo mu rufata ku rwego okay kuvuga ngo urwego abagore bari ho se ni byo kwirirwa mbitangariza abantu kandi nawe umunezero mfite muri mu munezero nge nta ntago umunezero mfite ari uko tugeze ku rwego rushimishije kubera yuko naho rura rwego utarugeramo kuba Yesu yaremeye kuvukira mu mugore byonyine niyi ibi bitabaho akaba yaremeye tukabyara Yesu tukabyara aba perezida tukabyara abandi akutazajya imbere y'abagabo ngo uhagarare ugire icyo uvuga eh akudashobora kujya imbere y'abagabo uri umugore ngo uhagarare ugire icyo uvuga
Oya erage gihe ni cyacyo buri iyo nza kuba ndi muri icyo gihe nari kubyakira kimwe nuko nubundi hari ibindi duhura nabyo kandi twabyakiriye no kuba abagabo tukaba n'abagore nabyo twarabyakiriye nibyo rero nabyo twari kubyakira nibyo ari kuba birenze gusa Yesu yagira ngo abereke urumva yagira naho nemegereje urabeho rero urakabonye gaho kajya okay reka tubashimire mwese abadukurikiye ubunari ubutari dutumira aba bantu bose abakozi b'Imana bari imbere yacu tuzagaruka ku Isiraheli n'abanyamahanga hagati aho ngaho jadu iki tuzakora Imana wo mugisha rero mwakoze cyane reka mbashimire by'umwe ariko nshimire n'abadufashije kuhanga bw'ibyuma amajwi n'amashusho akabagiraho neza hari message ya nyuma rufite aya nta kidasanzwe kindi bagume ku mwami Imana kandi bakomeze batange iryo turo kuri iyi channel ya shobozwa byose bohereza ryacu ryo gutanga share no comment hari amafaranga twatse ni share na comment na subscribe ni iryo turo dushaka kuri shobozwa byose bagiye bakurikirana ibiganiro byo uyu mukozi w'Imana afite amagambo y'ubuhanga n'ubwenge ntabwo atubura umuntu ashatse kujya mu ijuru no kugira ubwenge bwinshi atajye no mu ishuri yajya kuri shobozwa byose ndabashimiye nakoze cyane nawe uranshimira turagushimiye cyane bikomeye abadeko ni batuzanira amazi cyangwa cyane yego amen amen.